ibihe byiza nshuti mukunzi wa bwiza tv na bwiza.com ndakuramukije kandi ngo yamahoro aho uri hose wowe udukurikira wowe udukurikiye bwa mbere cyangwa se wagiye udukurikira inshuro nyinshi twagarutse mu kiganiro uruvugiro David karama uruvugiro uruvugiro aho abantu bayavuga bakayasesengura bagakuramo bagateranya bakazana bakajyana ariko byose bikabyara iki igisubizo bikabyara igisubizo David amakuru y'imese amakuru ni meza kandi nishimiye nyine guparticipatinga muri programme y'uruvugiro ubaye wa mbere uyivugiyemo aha imana ishimwe cyane urumva nyine inauguration y'uruvugiro ariko kandi hari nakantu ahita mfatiraho havuga ngo hari ikintu abantu ubwacu twinegura nk'abanyarwanda ariko nabandi batunenga kandi cyumvikana ko ngabanyarwanda ntabwo bakunda gusoma ariko ubwo rero nkabwiza dotcom irandika ntabwo nzi statistics zayo ko zimeze ariko asubwo n'abanyarwanda ntabwo bakunda kumva sa magambo sha abanyarwanda ahubwo niba ari ikintu bakora barasoma kuko urebye nkabwiza dotcom iri ku rwego rwo hejuru rwo kugira traffic mu traffic yo gusoma cyane barasoma rwose kuko ari nko ntaho narebye umunsi yashize nsanga turi muri 100 na 150 abantu kibaza hari naho nabona nagira kuvuga ni site iravaho kubera abantu benshi gusa ahubwo bagira inkuru bakunda bakunda inkuru z'ubwicanyi izi ntambara imvene turayi maze gufata abonagana hari aho barasoma uziko kera mu gihe cy'intambara y'Iran na Iraq maze abantu bajya bagira ngo sindi namukuru narazikurikiranaga ndi umwana nubwo najyaga njya kuzumva nanjye ugasanga udushingiye twa radio y'iwacu nasionali na twasimbutse nimo nshaka hari inkuru z'intambara abantu bazaga kuvumba amakuru iwacu bazaga kuyavuga iyi ntambara ndibuka intambara y'Iran na Iraq igihe bari bahanganye ndibuka intambara bitaga intambara za bande dawuzu awuzu na gace k'amajyaruguru ya Chade Kadafi yahora gashaka kwigarura iteka akakamara umwaka Chade gakamwambura USA ikajyamo France ikajyamo ibintu nk'ibyo so usanga rero cyangwa intambara za Museveni ya Museveni ndayizi nani muto ya Tanzania niyo ntazi na Uganda sasa rero inkuru nk'izo z'intambara rwose zabyacitse uzituboneye bibari sawa ariko icyo navugaga nuko haje gusoma icyo twanengwaga ubugishima it's okay byarahindutse barasoma kubera ko usanga abenshi banaguhamagara ati mwadukore ubuvugizi dukeneye ubuvugizi kuko buriya ntago umuturage yakwitabaza inatazi ko gusoma bigira kandi David unarebye ngiyewe ndi n'abaturage n'abakangura kujya basoma kuko inkuru zanditse zigira impact ariko kubera ko ziba okay niza amashusho videos ariko inkuru zanditse zo kuma cyane cyane kuri digital media zigira impact kuko ibirimo details zose ibamo ibintu byose uko byabaye ama document nyine ibamo ibimenyetso bizibiti ni nayo mpamvu no muri Tanzania mu Giswahili sina Tanzania mu rwego rw'Giswahili umunyamakuru bamwita mwandishi wa habari ntago ari musemaji wa habari ushobora kuvuga mutangazaje birashoboka ariko byukuri mu buryo buri navuga bwimbitse ni mwandishi wa habari ubwo urumva ikibanza ni ukwandika na ko nabasoma makuru kuri radio broadcasting niki nabo babanza kwandika kwandika rero no gusoma ni ikintu bijyanye ubwo harimo ikintu cyo kubyishimira nkawe ubihoramo buri munsi byaba ari sawa ariko noneho mu ruvugiro rero urumva ko biba byoroshye kuvuga ndo muco abantu bakunda uziko umunyarwanda agira kujya kubwira ngo urumva we inkuru murimo muzere bahariye muri tuvugira urya imara abone usoma na wafite internet ni wenda nini y'ubuntu ahubwo ariko iyo nkuru iri gusoma bari kuvuga ngo kandi nari bwo kuyisoma we afite telefone ahubwo inkuru imara ati iyo nkuru iravuga ngo iki agashaka kumubwira uko bayisomye ngaho rero ugiye no kongeramo akayayiho ariko ni nayo mpamvu nyine nk'ubu iki kiganiro uruvugiro dushobora kugiye valeri yacyo mu byo gukurikira gusoma ni kimwe ariko na understanding y'ibyo usoma ni ikindi na interpretation ndetse no kuunderstandinga ni ikindi kuko ukeneye no kugira gute no gukora analysis gukora ubusesenguzi ukumva tubwe n'umuntu akubwira inkuru iyo nkuru akubwira ubundi niyo wowe nk'umuntu ufite ubwenge ukuyemo iki wongeyemo iki ikibona gikwiye ni iki kidakwiye ni iki ubwo rero nabwo byari iterambere rije kuko abantu babifuza kuganira ku byo basomye bose kugira ngo umwe wese yumve teka we yakuyemo kubera ko bebeke yabyumvise gute biriya ko babisomye babyumvise gute David ikibazo cya mbere gihari nuko abantu bumva ibyavugiye nko mu bitangazamakuru ngo ibinyamakuru byavuze cyangwa ngo nayo ubonye kuri YouTube
undi ngo nabisonye mu kinyamakuru nibyo koko warabyumvise cyangwa nabisomye ariko se biri ku ruhe rwego bw'ibyo ukeneye bikwiye nibihe nkaba nizere ko muri muri content yacu hazaba harimo muri uru ruvugiro hazarimo kuvuga umusizi na impact kureba no kwishimira bya bihari kuvuga kuri no kuba aba mumbabarire abantu bakura mu gihirahiro wenda abatabashoboye kumva ibintu neza bakabasha kubyumva neza binyuze mu kiganiro uruvugiro erega digital media itanga freedom expression itanga uburyo bwo kuvuga abantu bakabona amakuru bakayahabwa so wari wese ashaka kubona amakuru yashatse nyine ni kwa gukoresha ya device ufite ya telefone ufite gusa umugabo itangaza amakuru ntabwo woroshye ni nka ngenda mbigereranya na restaurant ukuntu umuntu akora restaurant akavuga ati ngiye gukorera menu abantu ariko tutumvikanye no kubakorera agenda kandi baraza kuryoherwa babigure batahe bazanagaruka wabyanga wabyemera urabirye kandi restaurant ni nyinshi kugira ngo umuntu acagure iyo client aravuga ati ndi bujye hanje hari ariho nange kuvuga amazina nange kubamamaza urumva ariko kandi batatwishyuye natwe rero mu makuru urumva ko nk'iyi ingredient nshyashya muri parmi ibyo bwiza media itangaza urumva yongere mu ruvugiro nko kuvuga uti niba ari dessert niba ari take away igira imiki reka da na gusaba ba dessert ukabutabijyanye nyuma eh dessert sirabiha uziko buri dessert mushaka kubirusha amafunguro ngo ndagacire dessert gusa ntaguhe ifunguro rya nyaryo ukampa igira imwe urumva uburi inkoko nzima uburi inkoko nzima ariko ntiwaga uba nyimvira nuko mu kiganiro giheruka ku ruvugiro twavuze ko ikintu cya mbere ari food ibiryo food cyangwa ingredient content irimo food David ushake ntibikubyibushye ariko ushake ntibikugire ko nibura igifu kiye kibona ibyo kirimo gisya David reka twigende mu ngingo y'amakuru y'umunsi aho tujye kugaruka mu minsi yashize leta y'u Rwanda yazamuye umushahara mwarimo abantu barashima bati ibintu nubuhoro abarimo batatu uzagutora 24 harabangira mu kare ka Rubavu niho habaye umunsi w'abarimo bagenda imihanda yose bashimira umukuru w'igihugu bagaragambije byemewe bagiye imihanda bagaragaza ibyishimo byabo mu mirenge itandukanye nyine bavuye mu mirenge itandukanye bahura mu mujyi wa Gisenyi habaye umbe government ihindura amazina ya mwarimu bati rwose hazagira ongera ashaka kubitaga kweto ndabivuze kuri zikamera ahubwo benshi barifuza kwigisha arabonabonye umushahara barebye umushahara mwarimu afite baravuga bati tujye kwigisha bari barabihunze ahubwo uzanye mwese tubikurikira muri itangira ry'amashuri niba iyo izamuka ry'umushahara wa mwarimu ritaba ritarateye ambutayaje mu basaba akazi ngo nguki birirwa bahamagara mu nyamakuru ngo babarize abakoze zamenyo utatarasohotse wowe uri muri kuri muri ibyo ngibyo ngahe baze nokuri ubwo rero kandi burya nta abandi bihaye transfer baradirinze ubu noneho kudiringa akazi mu gihe mbere bakwingingaga bati ngo ino muri leta wigishe abenshi ngo bavuye mu bigo bya leta bya byigenga berekira mu bigo bya leta ubwo kandi tukiri kuri iyo ngingo yo kuzamura umushahara wa mwarimu burya nta byera ngo de niyo mpamvu nyamvuga ngo nigeze kubana n'umwe executive n'umwe ta civile mu nzu ariko twari ahantu ku murenge ahantu runaka noneho ikintu cyaje kuntangaza no kuntu bano bayoboza ubona simbivanze ariko ugize ko nta muyobozi w'umurenge bwacyo adahamagawe abantu nka babiri buryo umurenge bari munini abarwanye abinkazonye abagize gute ibintu n'ibyo icyo bivugiye ni kirero icyo bivugiye nuko na muri societe ushobora kuvuga utari abantu bose bishimiye kuzamuka ku mushahara urumva ariko hari n'aba pessimiste nange ndimo ku buryo rwose ntigeze nkoma amashyi mu gihe cyo kuwongera ku mushahara ikintu cyambere se utakomye amashyi kandi yari inkuru nziza yewe kubera ko n'ubusanzwe ndu mwanaliste muri politique bio education simenyereye neza ariko icyo nahise ndeba nahise mfata ama speech wenda y'abadogita kabiruka iyo bagari mu nteko basoma budget noneho akagira uwiha kuzamura ikiganza ati bamwarimu se hari icyo mwabibutse cyangwa se ibintu nk'ibyo nkongera nkazamuka nahise nsubiza amaso nyuma cyane nk'imyaka 20 mbeki igihe cyose havugwaga kuzamurwa umushahara wa mwarimu hari abenshi ikintu bahuriragaho kimeze nk'ikitarusangiye bahitaga gufatira nk'2400 bakavuga ngo kuba ni 48 ngo rebe ngo bije ahita itumbagira ngajya gute bigahita bijya muri cadre impossibility hanyuma rero nkari pessimistic ntiyumva biriya byo kongeza abarimu nahise njya gucekinga inyandiko zose nkabase bwiza yabitangaje bwiza imaze no kuba media de reference n'ibindi ntashaka kuvuga ariko
burya hari ukuntu ibinyamakuru biba mu gihugu ariko bari ibinyamakuru abantu birefera bakavuga ati ya bwiza yakivuze ubwo nicyo n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo bavuga ati ni ukuri ati ni ukuri noneho njya kureba kuri bwiza njyenda ku gihe njyahe hose njya kuri Kigali ndabizenguruka byose kugira ngo ndebe credibility yabyo hanyuma ikintu rese nibaza ari kimwe rero kandi nakuza no kubigaruka mu biganiro bitandukanye mu isitambutse naravuze se tuvuye muri COVID-19 nta no guturayivamo neza sibyo isi iradagadwa kubw'intambara ya Ukraine na Russia inflation kizamuka ry'ibiciro n'iki none wa mugani ngo haje ngo na inflation food inflation wazaga ijambo rishya ariko nibyira nahari byo iradahara urumva no turaza no kubireho byo zamuka by'umushahara urumva noneho nkahita ndeba status y'ubukungu bw'igihugu bw'ibihugu ni global n'ubukungu bw'u Rwanda uko bwazamukaga hejuru y'umunani buri kuri kangahe n'iki byose ndavuga se mu gihe cya post COVID economic recovery nicyo gihe nicyo rese nibaza cyo kumana list iki ni gihe cyiza mwaswera uvuga ngo ni muda muwafaka urumva niyo iki nicyo gihe gikwiye cyanyacyo cyo kongera domo cyabwa bwikube baba minister ba finance bade bakunda gusubiza abababajije bose bati ntibyakunda mu bihe nk'ibi ngibi niho seroka de possible qui était impossible auparavant nicyo narebye ho no ndavuga se Rwanda se kwabonye kirombe ubundi hari kigo bitango kigo cy'igihugu cya peteroli cyaho zari hafi na se hashika najyaga nibaza waza ni kreva gatatu yigeze kuyobora niba ntibeshye cyayobora ahubwo nanuza na gatare na gatare gatare wigeze ku muyobozi wa Radibus nta kicyobora hari simbizi na niba najyaga base kutagira peteroli cyangwa kigo kimariki none nkavuga se ya peteroli yo kwa gatare yabwo kwa Francis Gatare yabonetse none njye muri pessimism ndavuga ntibishoboka meki rero naho nanye nshobora kuba ndumwe muri miliyoni 13 zitizeye ko biriya bintu bishoboka wumvaga kubera igihe byabimaze kuva imyaka yose u Rwanda rwagira kubera ubyo nabyizeye mbere nizera ko bidashoboka mbere kandi nkakira n'ibisobanuro leta yatangaga nino rabyakiriye guverinoma yagenda gahinduka igahinduka mwarimo akaguma kwa wawe mwarimo akabekubuza kwa wawe niva guverinoma guhinduka urebe kuva nyuma ya 94 ba ministri intebe yatwagira mu ngira giye yande yandara iragiye urumva haje yatwagira mu ngwaza ya Pierre Celestin haza hiya makuza haza ho Pierre Damien haza ho murekezi haza ho murekezi za Dr Ngirene niko babonye agashara niko oya nushaka uje muri medike uhere uzamuke nushaka kure kuri bansekereje nta cyo bimbwiye oya nihera uhera nyuma ya 94 reka na mbere ya 94 ntago bahembwaga neza nabwo ntibahembwaga neza nuko tuhera aho ngaho urasanga aba ministri ni benshi cyane hafi 10 nabangahe muri 2013 bavugaga 13 usinzi ngo amaze kugira kuri bangahe noneho kesi y'abari muri byo navugaga wenseremo na za minecofine kuko na ministeri y'umurimo isetting ibintu bijyanye n'abakozi na welfare y'abakozi ni nayo ishyiraho by'umushahara noneho ndavuga ngo rero ibi bintu kategori koma ntibishoboka bushobora kuba ari ubuteka mutwe abantu barimo kuvuga wowe ntabwo wabyemeraga let me go verify urumva sanga n'ukuri none se meki niba warabyumvaga neza kereka ari butarabyitayeho mbere ubwo bwikube bw'amamiliyari bahitaga bakwereka muri bije kujya itumbagira ikamera ukuntu wowe wabwakira ute wabuze ngo n'umwarimu nawe ubwe yabonye ko ari ibyari surprise kuba wajya kubona ukabona umushahara wikubye kabiri mu gihe bakubwira ko bakongeje bibiri byahita biba miliyari zingahe bakongeje bibiri kandi kuko kanabyumva wewe byarumvikanaga ufashe umushahara wa mwarimu cyangwa ufashe ibihumbi bibiri ukakuba n'abarimu bari mu gihugu nanjye natwe tukavuta karikiratirise tukayitikize ihita yuzura urumva ugasigara wandika n'ikaramu noneho ibyo bibiri bavugaga bigeze kubongezaho ibihumbi bine ni bine na magana angahe abantu benshi baranakomanda barakomanda bati amafaranga atagura umufuka w'umuceri bakaba ibihumbi 42 ngahe bagasanga niba mwarimu nagura umuceri w'ibihumbi 20 na bingahe atazashobora no kwishyura inzu ngaho tekereza kugira ngo ubyumve neza dufate an example iri tipike ni igihe ndibwira ni minisiteri y'abakozi nayo yarimo ivuga ku bijyanye no gutanga n'agahimba za musini iki kuba mama bambiye kubyara bamaze kubyara kugira ngo nyine baruhuke uziko bigeze kugira baruhuko ibisa no kwezi n'igice noneho bavuga ati baruhuka yo ngaya tatu niba ntibeshye none n'iki byose amafaranga azava ibyavugwaga icyo gihe amafaranga bahise bajya mu bakozi ba leta
burya buri muntu wese ukorera leta no ku bigo bikorana na leta n'iki byose afite amafaranga atanga ari 3% ari barangahe kugira kuko mu mushahara babana bikwereka muri logiciel leta ikoresha ihemba aya ngajya kubwiteganyirize ayajya kuguhemba ababyeyi babyaye ku bakavaringa kirakiruhuko urumva ayajya muri farije ajya muri teperi ayagira gute noneho kareba ukuntu abo babyeyi babyara bakorera leta niba ari bangahe ku mwaka ukareba ukuntu babyarahagurukije izo ngamba za menekofine sibyo kandi wareba amafaranga bakoraho sina menshi kugira ngo bakavaringa icyo cyuho bagenda bagera ku mushahara w'umwarimu nkahita ngaruka rero ko nta cyabaye ya petrole nayivuze si ngarukaho ese u Rwanda ko rutongereye gusaba inguzanyo wenda n'iki dututurofaso nuko tubwizanye kuri iki kiganiro urumva je pense que abantu babona aya mafaranga leta izayakura cyangwa afite ubwo busobanuro ni baki mu jambo rimwe tutanaruhanyije ariko wenda no kandi ariko azaboneka igihugu kiba gifite byinshi kidiringa nabyo ariko urebye igihugu cyabara amafaranga David none se nyine kuki kitari cyarayabonye mbere kitari cyarayabonye mbere kigategereza yuko abantu uzi impaka z'abarimo bagiye muri pension ibintu bari bavuga ejo bundi ngo sha ubunyine wagiye muri pension y'umwaka ushize uzi ko hari ibintu pension bashingiraho ntago business zabasobanuza abavuga ko hari imyaka ugomba kuba warakoze runaka iyo waherutse ingahero nakumbere yo kuva ku kazi bazashingiraho bakarikira ibaze kugira ngo nyiri bashingiraho kano amafaranga arayo ibaze bazashingira ku 40 abandi bageze ku 100 ariko noneho tekereza nk'umuntu wahembwa 5000 kera uyu munsi none akaba ari gufata pension akaba ari gufata ariko uzayigwaho uzaga kuri pension iri based kuri umushahara azaba ari umunyamugisha ariko wibuke abandi bahaye pension y'imyaka nka 15 yuko baravugaga bati natwe ariko muzatwibuke muri ko twakoreye igihugu nibura muhere nka 2015 ariko guhera nka 2015 babara bavuga ati nawe 2010 ariko muturebeho natwe gukena cyangwa se leta igapanga ikongera na pension sibyo na pension yose kiyongera kubera ko ngize improvements bezize naze bari gusaga zasiga abantu inyuma batabirebyo rero icyo nashaka kuvuga aha ngaje twigarukire muri politique ubwo niyo mise ninjiramo ndacaka jewe namwe jewe ikintu byampaye nongiye kuguha interview yes David uragira uti sinumvaga uburyo mwarimu yakongezwe ariko kugira ngo tugendane maze mu kiganiro ubanze unshimire ko numvaga no gutangaye mbere numvaga impamvu mwarimu atongezwe kubera ko abanyamibare bakubwiraga ko bidashoboka bateranyije n'iyo mibare yawe ndetse sinajye giye nyine bino byatumaga n'abarimo bakora neza nta winuba maregreke ubuzima bwa gutari bwiza tunashimira leta nyine ko yakoze iki gikorwa ariko komeza ikibazo cyawe rero nyine ndi kukubaza ko ini ko ntabyumvaga kubera icyo utabyumvaga kubera iki ntariko ntarimo kubyumva uko ntarimo kubyumva ni wundi nakomeje ya mibare ndeba itumbagira rya bije ndeba kubyuha ryayo ko kubyuha kwa bije ndeba izo situation economic ibihugu birimo byose mu rwego rw'isi n'isi n'u Rwanda gusa n'iki byose iyo urumva neza ariko jyewe nk'umuntu wibera mu nyanja ya politique ubuzima bwa buri munsi muri bike nshoboye kusesengwa no kurebesha amaso nakuye ibintu nka bibiri ikintu cyamenye nakuyemo nyemerere tuze no kunoshanosha ku bundi buzima busanzwe butari n'abarimu nuko ahari ubushake ibintu byose birashoboka kandi ahatari ubushake ibintu nabwo biranga ni nayo mpamvu kubwira ngo niba ntibeshye aho ubukungu bw'u Rwanda buri uyu munsi nuko bibitwereka muri ekonomi ko buzamuka n'iki byose ntekereza ko butari heza kurusha uko bari bimeze mbere ya covid ni ibintu biri authentique byumvikana na mbere yuko abarimo bongezwa icyo nakuyemo nkikubwire tipika ntagiye ku Rwanda no muri 2010 bashobora kongezwa gutubwo kuko ubukungu bwari bumeze kurusha uko bumeze uyu munsi kandi ntacyo u Rwanda rwungutse uyu munsi urumva rutari rufite muri 2010 mu bigaragara nubwo igihugu gikura igihugu na economic growing up ibyo ntawe ubyanze igihugu kirakura sibyo ariko mu gukura bigendanye na kwisi meze uyu munsi ntabwo wavuga ngo dinipare isiri mu bihe byiza kurusha ibyo yari mu 2010 rwose twaba tubeshye tujye mu by'intambara n'amakrize ariho ekonomike n'iki byose twari muri covid n'ibindi byose n'ibintu byumvikana ahantu uva nta ntambara irimo bivuze iki rero ahubwo nakuyemo iki cya kabiri nuko kirasa n'icyo cya mbere ibintu byose ama government yashaka yabikora meki none nawe ugiye kuba nka Ingabire Immaculée yavuze ko yabikora cyane ko leta nta kihomba nta itatezwa cyane munara amafaranga ibi yafite njewe ntabwo njewe amafaranga ibi yafite ubu ngubu kuko yabonye baba njenye nandagaje nantaritse ugutwi
ibyo nakubwiraga ndi mu kiganiro nyuma kiganiro nako ndavuga se barabahembye agashara mwara kabonye ko cyarabwo nizera ko bazakabona ato butwari kaciye urumva irya mbere yarifashe ko ni kumwe yambwire batabeshye oya barayafashe kuko byagombaga gushyirwa mu gikorwa kandi umushahara wagatanye kufata mu kwezi kwa munane gahibaze ibi bintu se byaje ntibitera umutekano muke mu by'amafaranga bigashoboka sibyo kuki nyine ubundi bitashobotse na kera bishatse kuvuga ngo romeke ni time time yiki ni igi igihe se gihe ni igihe ni cyacu gihe kare siko na bibiri ivuga ko jewe sinshaka guteranya abarimu wenda bavuye mu kazi kera byo twabwaga bya pension ibyo ngibyo ariko byukuri ubuyobozi igihe wabona ibintu byose bishoboka iyo dire iko gukererwa none uko gukererwa giye ushinja none twihute twigire kwakuye kubaho ku bindi David ubona ari bihe byico bisigaye bikeneye ko nabyo byakwibuka ni jewe urabizi ko mu myuga ngira harimo n'ubuganga ugiye kwisabira sare de base y'abaforomo uhereye nko ku AD ntekereza ko itari mu 130 na bingahe ayo take home ashobora gukira aho yajya hose ha muri leta abantu hose urumva muri prive ho bagira utuntu twabo barenzaho ariko no muri prive bavuga ngo barenzaho ntago barenzaho by'ukuri kuko ntago nabo batanga ibyo bita PBF ntago batanga prime usanga muri leta abantu bafite prime nziza naya andi bita ku prive ahembwa urumva nubundi na wa wundi abayahembwa byabingana kujya nta mu prive nta muntu muri leta shatse kuvuga iki rero niyo mwarimo baramukubiye kabiri akabona wenda yahembwe mu 150 n'umunani ari mu 180 n'umuganga umuforomo dore ko abari umuntu bafite ibibazo n'abamedicine uwo muganga uhembwa amafaranga ibyo 130 badashyizemo prime nyine prime kuko nta niki bashatse nayo bamuhamagara 300 kandi bigakunda ya yabona aba medecin generaliste twari duheraho batusha muri za turwa zakomye na 408 babiguhaye nawe wabibona icyo kintu ibi ngibi babisobanuye kuko nubundi nta cyabaye kugira ngo abarimu babongeze nta gikuba cyacitse kandi noneho birife zabure twabibonye nanjye ndi umugabo wo kubihamya ahubwo nkuko wabivugaga mu kanya nkashaka ngukikira ku ruhande ngitsizimata of time urumva twose ariko nabo bakwiye kwibuka sukwibukwa ubundi byagombye kwari uburenganzira bwa burese ko leta rongera barimo n'impuhwe bagiriye ahubwo kujya gusanga barimo bagombye kuvuga bati mwaratinze ari niyo mpamvu nabari abantu muri pension bavuga bati ubiyo mibizera muri 2012 nge simba mbonye uyu mugisha simba narabonye ayo mahirwe simba naragize gute cyo kora none tukavuga ngo ibintu byose bigira igihe cyabyo cyo kuba sibyo igihe cyabyo cyiza ni iki ngiki ariko rwose government mutekereze no kubanda abinzego z'umutekano ngo tumenye ibyabo abinzego z'umutekano bo guca hejuru bimaze bivugwa ko nabo bongejwe rwose buri muri makeya ngo ashobora kuba ari muri 90 umutoye urumva nabyo koko ararenga niwe yatohoje kandi nabo ngo biterwa naho ukora ukora bizi ko nabo bagira amaprime birashoboka bagira amaprime aho ho ni byiza ariko icyo nkubwiye cyo mwaba ikibazo nabo wabo mwagara bwa amafaranga ni makeya kubera ko niba umuganga uvuga ko ari 130 akaba atanyuzwe noneho ugereranye kuko ngira ngo hari nasaga imaze iminsi ku ma social media abantu bavuga bati none se ko ibiciro byuriye agashara kagumya kuba ka kandi urumva nabyo ni isitiri aho turi buhagaruke kuri shite dusoza ikiganiro cy'uko ushobora no kuzamura umushahara hatabaho management personnel uwo uzamuriwe nahatana bo management iri global yuko nizo inflation zimeze ugasanga nubundi ntaga ibi ugasanga ibi birutana ariko still biracyari ubu bagafuka ko umuceri kageze ku 40 kuri 40 nacyo geretse buretse kujya mu muceri turahagera mu kanya ndashaka kukubwira ngo rero tukiri kubarimo twari tuvuze kubarimo meki abaganga nako abaganga byashoboka nabo kubatekereza gese mvuka kubibuka urumva ikindi cyakabaye nako bibaye kubibuka byabari nko kubagira impo ikindi nako byabari nta byimuhwe leta n'amafaranga bifite ahubwo giye nashatse kwibaza ibifaranga byose batongezaga barimo urumva ariko yibuke ko leta ari umubyeyi n'impamvu mu gihe yabishyiraga mu gihe yakoraga indi mishinga yubatse imihanda yubatse amavuriro yubatse amashuri kuko urebye igihe cyose cyashize amashuri yarahagaze ubu ngubu amashuri yarahagaze acyubaka ariko nibura ubu abana bashobora kwiga nta mwana wigira munsi y'igiti hano wicara ku matafari kandi wasanga warize kera wicara ku matafari David nkubwiza ukuri mu kiganiro cy'uruvugiro urumva sinema vuga kujya abaganga muri ibi byose mu mboni zanjye muri uruvugiro sibyo icyo nakubwira ni kimwe nuko ni leta tuba tuvuga leta ntabwo ari igiti giteye ahantu cyangwa ibarimo ahantu yubatse abantu bavuga ngo leta ngo urabona nibi nkaba bikira mari wa Kongo nire urumva leta ni abantu abaganga navugaga mu kanya bujya bagira ibyiciro ufasha nk'abaganga
ugafata ibice bitatu wenda ukavuga uti aba medecin abadogiteri basuzuma abaforoma batanga imiti bakanamanajinga abarwayi n'abantu ho muri farumasi bacungana iby'imiti n'ubuzima bw'imiti no kuyikora no kugira ngo tube abaforoma n'agari gucuruza imiti harimo no kuyikora no kuyimanajinga no kureba ingaruka z'imiti zigira ku baturage bakaba bakuraho ikibazo nshatse kukubwira iki kugira ngo urwego rwa farumasi n'ubwo atari rwo rwantumye hano rutera imbere mu buryo cyangwa ubundi rwose ku buryo na rwego ruri ruroganize abahanga babyibuka bavuga ko bashobora kuba rwaragize umugisha igihe kimwe rukagira umwe mu bategetsi bari muri guverinoma wabiminuje sinamuhisha nta ukuri giye dogiteri uriye niwe watumye bazamurirwa imishahara arakorera ubuvugizi arushyira ku murongo biva mu tujagari cyangwa bajya gusanga buri muntu wese urangije amashuri wabuze akazi ngo yakoze kontwari nagiye kuba farumasi mu tuduka muri butike n'iki byose kurusha uko bimeze uyu munsi icyo gihe byari bibi ubu bimeze neza icyo se kimwe ariko uyu mudamu dogiteri ni Valentina Uwamariya muri Menedike sibyo baba minisitiri bose kwavuze 10 na uwashaka avuga ngo barakoze mu gihe cyabo kuko tujye dunashima abantu ibyo bakoze ariko bagera ku mushahara wa mwarimu bakaruma bagahuha nabo bakagira ya mibare nk'iyo nari mfite nk'iyo pessimistic reka nkubwize ukuri yaba Dr. Murigande yaba Pierre Celestine Rwigema kusubiza hasi kose uko wagiye bavuga urumva iyo Minecofine na minisitiri y'umurimo yabakubitaga umubare bameraga nka Marshall nabo bagahita sinze gusinzira ku bundi bakavuga ati ntibishoboka rwose na bitatu zuko bidashoboka ariko Valentina kuko zishimwamo nkuru aje birashoboka ushatse ko serivisi nyinshi abaganga bagizwe na minisitiri w'uburezi na abaganga kuva ku baminisitiri bose bagiye babayobora urumva ko abarezi bagizwe na minisitiri w'uburezi kubera ko abafarumasiye byazamuwe na ukuri ryayo wo gushima tumushime buriya minisitiri w'uburezi ashobora ko ari mu bantu batumvaga iriya 4000 fois 48 mili kuko yerekana kuko ni uburi in charge wa policy urumva ya education mu gihe abanyine ari ku butegetsi bw'iyo ministere urumva kandi bigaragara ko iyo dosiye y'umushahara bose abenshi hafi ya bose natwavuze bayikoragaho bakababwa sibyo ariko uyu nguyu bigaragara madame Valentina yashoboye kwidefanda irakunda none se tubice ku ruhande n'ibyiciro bitarakunda n'izo za ministere ntabwo kukubwira ni abantu bari muri covid bibere muri malaria bibere mu gituntu ni byiza HIV ni byiza aho hose bimeze neza bari muri mitwe n'imihigo ni byiza sibyo ariko ujya kureba ugasanga nko muri ministeri y'ubuzima n'uko yatugeze wasanga nta ministeri n'umwe wigeze ujyana dosiye y'umushahara w'abaganga ashibitse ngo byange cyangwa bikunde n'uwo ugiye kubwira arakubwira ngo sako y'abaganga none se abarimo kubongerwa nta sako bafite ariko bibuke ko abarimo ntabwo bafite sako kugira ngo ibimishaye zame kuri amagana bishobora gukorwa ni police ikorwa nini ni ngira ngo ni ministeri ibikora ikabyohereza muri Minecofine babiganiraho bose bakabiganiraho bikajya muri ministeri y'abakozi ba leta bikabona kujya hano akicyo nshaka gushimangira urumva ni umuntu wo kubishingira intege sibyo koko akabibamo mu buzima ni ukora ubuvugizi nyine nk'ibi ngibi by'abanyamakuru itangazamakuru harimo n'ubutwari nk'ubu ngubu itangazamakuru biravugwa ko bakunze kuvuga bati tuvugira abandi ariko twe ntitugira batuvugira ceceka shabyihore ubwo nyine nari kubaganga none tugiye kubarimo ese ba bagenzi bacu ba KNC bajyaga bakunda ku representing ibintu bya yasako y'umunyamakuru tugiye ku banyamakuru ubundi iri yasako y'abanyamakuru yabaho ibinyamakuru bidafite amikoro kandi rero bikwiye kuba abanyamuryango none bagakontribuwa muri ya sako maregire n'ubwo leta yabashyiriyemo amafaranga hatabayeho uburyo bw'amikoro y'ubuzima bwa buri munsi bw'igitangazamakuru gihembera abantu igihe sibyo mu bushobozi n'ikibazo kinahari abakurikirana itangazamakuru ryo mu Rwanda bavuga ko kugeza uyu munsi n'itegeko rikwiye kuba ryavugururwa itegeko rya muri 2013 itegeko ry'itangazamakuru hakazaho no rigendera kuri polisi ishaje polisi y'itangazamakuru noneho kuba ritagira minisiteri y'itangazamakuru noneho ryahubiye no kumirari nta na minisiteri rigira kandi kugamiza kuko RGB irishinzwe bavuga irishinzwe RGB ni nziza ni nemukara ariko bakavuga ko itabasha kurya muri mu madini muri cabinet na minaroke rege irifite ndumva ngo itabaza kurya ahantu henshi ariko reba riri minaroke muri RGB rikagendekanya no muri rura ikora regulation ariko mbwira ngaho ndebera na mbere media hekansikira urumva yari ahantu ndebera nka minisita Gatabazi atwaye briefcase irimo amadosiye urumva y'abanyamakuru y'amadini byacitse urumva y'abapotere barwanye by'imiyoborere kuko urumva ubwo kandi muri cabinet nubwo ntarajyamo bashobora kubaha n'iminota yo gupresenta ibyawe
urumva ibintu bikomeye cyane kuri bo ni ibijyanye n'imiyoborere ubwo urumva azagera kuri ishu ya media houses na media companies byageze gute media biragoye itarabona ministeri itangazamakuru biragoye kandi muri aka karere dushatse kwabikoraho no gucukumboza usanga urwanda ari mu bihugu bike bidafite iyo ministeri itangazamakuru urumva ariko iri no mu rwanda urwanda ari mu bihugu bifite itangazamakuru rikora none ko ryirwanaho ibaze none rirwanaho ibaze noneho ririje rikimara n'izindi munyamakuru ngeze kubaza ikibazo avuga ati nyamara twari mu nama yogiye muri Sport View aza kuvuga ati ko dukorera igihugu tutarya dushonje noneho umunsi tuzarya tuzagikorera gute muri ya mukijuta bya babi nawe ugiye ko nkabanda abanyamakuru barenzwe ntaho bakira none se ntihaba amategeko David aba bavugira amategeko arahaba abantu bavuga gutyo babashatse kuba selfish kubera ko none se umwarimu nahaga ntazigisha ariko se kabyo twavugaga urambwira mu itangaza mu Rwanda tumaze ngirango nge nawe tubifitemo burambe umuntu wanyereka wahaguruka akasimama kidete urumva ku ijambo ry'akagiye ese udarajya he niyo cabinet ni mu nteko niki nibura gatuma minister gatabazida urumva urabona ko urwego rw'umuvunyi rujya rukora ikintu cyo kurinda cyangwa se kureba kuri access to information y'umuntu akinyo makuru ariko se hari itegeko rihana umuntu akinyo makuru nyine umuntu arabatera twimasureba barahakwimada akakuryana ntuze gose akakoreza aka message ngo ndi muri meeting urwego rw'umuvunyi rugeze gukora ubuvugizi cyangwa rukamagara nabo bantu kuki mwime abantu ariko nta kuvuga ngo umuntu niba akinyo makuru nk'ibi ngitwe ngo niba utumvi umupolisi utumvi inzego za leta itegeko rinini riraguhana ugiye muri kugira ngo byumve neza ni example twatagaga kubarimo bongere umushahara kandi bafite na facilite ya sako urumva nabo baganga numvise bavuga ngo bagiye kwashyiraho sako ntagari igisubizo wabongerera umushahara ukabaha na sako uko byose barabikeneye barabikeneye usibye ko rero nibyo ko na sako ntacyo kankubwire David ubusize abaturage uzi sako zirirwa bahindura amabodi uzi sako abaturage rirwa barira kandi barazishyira kugira ngo zibafashe impamvu ibyo bintu n'abantu bikereya kugira ngo wenda n'akazi kaboneke urakereya sika ngo urugero rumwe hari sako yo muri mu murenge wa Nyamyumba ibaze kugera aho bikuza amafaranga y'umuturage ukayakora kuri konti ukayaha undi muntu utari nyiri konti ngaho tekereza buri bazo kintu no uzisako zimaze guhomba za miliyoni yatikire mu masako ese zari zajya muri konti uhangana ubu ngo bigushaka guhuzwa ngo zijyemo ariko nanone ihe babivugiye n'ese abantu bose bazajya sako ngaho reka nkubwire umbe ikintu hari ibintu bitumvikana midi izagira sako umwari musako umuhinzi agire sako bigiye kumera nka za radio cyera bajyaga gushinga ugasanga buri kare kose gashaka kugira radio ahubwo ni buri ministeri yose yashaka kugira radio nzi ko bakibaje president Rwanda Revenue yongeye ngo yaregiye kugura kugira radio ni riya inteko rimwe rishinga nabandi ndibuka mu nyamakuru jara muri gatene niba kibaje ntabwo inteko yahise ijya muri Arabia tuzaramubwira ku kibazo yabaje kandi kigahindura byinshi so rero nakubwiraga hakenewe ikintu cyo kuvuga ngo nubwo washyiraho niyo sako y'abarimu sako si igisubizo ntabwo ari igisubizo igisubizo ni ubushobozi bw'abamambo ahubwo amabanki aranarangara cyane abantu bafite amabanki mu Rwanda barimo barabashingana amasako nyamara sako itandukanye na ntuza n'abanki se niyo seze ntibaregulated na Minecofere cyangwa n'abandi n'abandi umwarimu nabo n'amafaranga azavuzwa n'iki kwishyura kredi cyane umusirikare nabo n'amafaranga azo kandi cyikwishyura kredi cyo kwase kwenda bo batandukanye n'abasivili bo bafite ukuntu CSS baranje ibintu bya CSS na bafavoriza aho bameze neza da bameze neza cyangwa nta n'uwanamenya niba banameze neza ntabwo twari babashije yabo buriya ababizi neza banke nzizi baho ni CSS igorana ntigira gute nk'ibyo ngibyo nyiripa kubizi ko uri umusirikare cyangwa se wanabayewe ariko noneho wajya kureba kandi mabanki habazamo kugorana ari naho hazamo za ruswa uramiki kugira ngo wigire dossier uramiki kugira ngo wigire gutya ariko nubundi ireme shingiro y'ikiganiro twahagurukiye ntitwabyibagirwa kubyabarimo no kubongeza umushahara bishatse kuvuga ngo kuba na leta yarashyizeho politike ya sako ntago byari bibi ariko ntago byari nafu kongeza umushahara ni kimwe ariko n'izindi nzira zo gukomeza guteza imbere umwarimu cyangwa no kwibuka n'abandi ni ikindi uvuga ngo nk'uko wari ubivuze ubwo uti sako yari nziza abarimu bari bayikeneye no kongeza umushahara bari babikeneye byose babikeneye ariko nanone ngewe nahise nkubwira ni sako si n'igisubizo kinini cyane kubera ko narebye sako ziri mu gihugu sako rekaneka skimu ni skimu sako ni ibyawe ujyanamo n'ubwo uruhare rwa leta barakoze urumva
ariko se leta amafaranga uruhare ndavuga bukuzishinga leta ishira amafaranga kugira ngo yaje no mabanki se ya hose kandi abanya gafasha abantu no se gafasha abantu abantu ikibazo gihari ni micungire y'ibyo bintu byose eh noneho tutukiri kuri abanyamakuru urumva aba baganga ni turimo zigabamo nkuru tuba kwagaza tuti abaministri bagiye bayobora minisante n'abatekinisiye baho bashatse gukora kumishahara barababwa urumva hari utwigeze ku arugo twigeze gukomplaininga ryanye n'imishahara nkikorera muri gatsibo noneho umuntu ngadusubiza icyuzo igisubizo kidahuye aravuga ngo urabona ngo na prime ngo twa ngo mugenerwa ngo ntago mujya muzi konsoma zose ngone ngo murashaka imishahara imishahara nese prime ko ufite umushaka ufite kuno gusabiraho credit prime yisabiraho credit kugira ngo witeze imbere ibyo ntago cyari igisubizo bivuze ngo rero ubu ngubu no kuba barongeje abarimo which is good urumva nta nubwo nuwasanga nta pressure bafite urumva yo kubona ko nabo ngabo bari amarira abaganga akenewe none ari ku munyamukuru abaganga wenda abaganga okay so abaganga bo rimwe rimwe narimo sonoka byumva kuko narebye ngo umuganga ari mu bantu bavunika kuko baze umuganga umwe usanga afite abantu benshi akurikirana kandi service ya mbere n'ubuzima bari abantu kera n'umwarimu nawe nishingiro rya ry'ubumenyi n'umusirikare nishingiro y'umutekano bari abaganga ureba kuriya urumva bafite ukuntu burya batajya banaruhuka ibyo tuzabigazagaho mu kiganiro uruvuge muri topic zategura kuga abaganga kuko usanga ushobora gukora ama weekend ntabwo bagihembera ama weekend nka kera urumva ndetse kugeza ubwo ushobora no kurara ijoro ejo ukazagaruka ku kazi utaruhutse ibyo bita ngo kurara ijoro ukaruhuka rimwe ngo bakitwa ko waruhutse kandi ubwo wavuye ku ijoro uwo munsi ejo ukazagaruka wa munsi wavuye ku ijoro kwa ngo waruhutse ubu si cyo ni kiruhuko ko warayeho gukora ibintu nk'ibyo ngibyo wareba ugasanga guhembera weekend ntibikibaho nka kera urumva izo prime n'amavuriro atazifite yo mu cyaro atabaze icyo bita prime yigeze no kuba politique proposal ku gihe cya Dr. Binagwaho niba ntibeshye yavugaga ngo abantu bo mu cyaro kandi nta mama yemeye saba bivuga ko prime y'umuntu uri nk'imata no mu bitaro bya kure urumva igomba kuba nyinshi kubera ko hari amahirwe agira uri hafi mu gihe usanga abaganga benshi bahunga bahunga icyaro kuko ureba mu murenge wa Butare cyangwa muri Zabweye abantu bakorera ushobora gusanga adafite ahantu ho gutura aho kuba kurya ni ikibazo kubera amasoko niki afite bamwafectinze afite umuryango ikiri ashobora kuhaza kimwe n'amashuri n'amashuri ari nkuru twa reportinze yavugaga ko hari amasomo agera muri atanu ari kuri programu ya leta abanyeshuri babazwa mu bizami bya leta batarayize kubera ko nta barimo bahari abarimo baraza bagera mu murenge bareho ukuntu nta hantu afiteho kugura ibyo kurya nta soko ntaki agacishe n'akagera ubwo rero tudatize muri iki kiganiro ni ukuvuga ngo wenda umbwire n'ibindi bicyo twavuga leta niyibuke n'abandi ni rwose nuko ariko ngewe icyo mashaka kuvuga kuri leta it's a must kubatekerezaho kuko kubibuka ntabwo ari mesi ntabwo ari imbabazi kandi urugero rwiza leta sinzira wari umubyeyi leta ni umubyeyi nubwo bamwe mu basesenguzi batabyemera bati ntabwo ari umubyeyi ni inshingano leta rero urugero yatanze ku barimo urumva ubundi uri umuntu uvuga ibintu ubicurika wavuga uti yagaragaje ko ibifite ubushobozi ikungitse ahantu abantu batazi ariko igihe kigera ikavunguraho nyamuneka rero abantu ba guverinoma nimuvungurire n'abaganga muvungurire n'abanyamakuru ndetse aka karo kataza no kunsoma bavungure na sekita y'ubuhinzi bayivungure gute sekita y'ubuhinzi yubakwe neza bundi bushya agro processing urumva za nganda bajya kumva z'ingororero zo gutunganya ibirayi umuntu ariko se David inganda niyo kibazo cya oya kongerera agaciro inganda zabuze ahubwo ikibazo ibihingwa byo birahari ibihingwa ibirayi biragera kugura 600 umuceri ugeze kurangahe ariko ibigori biragurangahe kawunga ugeze kurangahe si bumbi bibiri cyangwa hafi cyangwa cyatanu muri kawunga ni ibaze kawunga ugeze ku bumbi bibiri muri iki gihe ikiro se ikiro nyine eh ntabwo byose kuko nibyo ubwo cyo ukafa ko kama 25 n'ibihumbi 50 kawunga ariyo yose iri hejuru y'igihumbi yarazamutse kubera ko ntayikunda ntabwo mbize ariko icyo nakubwira cyo nuko mbisubiremo kenshi leta yagaragaje ko habonetse umuntu defanda interest z'igisata iki cyangwa kiriya nkuko twabishubiraga Dr. Mujawa Maria urumva hakaboneka ba Mujawa Maria intwari nka ba Mujawa Maria muri minisante hakaboneka intwari nka ba Mujawa Maria nkuko ntabwo yaba yabonetse akajagurura igisata cya farumasi urumva hakaboneka mu buhinzi umuntu uza akora restructuration y'ubuhinzi mu Rwanda
tukava twajya mu nyamafumbire twajya mu byo guhuza ubutaka bikongerwa imbaraga twajya mu byo nyine agro processing ibihingwa byongererwa ushobora no kubikura handuka byongeramo ukabyo muri makine gw'ikiganiro kwa no kuvuga ngo leta wewe wavuga ko leta kwiyukibuka nabandi bose eh rwose haraho leta ibuke nibindi bice byose kandi nshimangira ubushobozi rigaragaje ko ibufite kuko nubundi yabonye amafaranga barimo itagiye kwaka indiguzanyo itazugira ku babyeyi baba babyaye itagiye mu bakozi ngibahindemo urumva ngivuge ngo rero noneho mwabaganga mwe mwabasirikare mwe mwapolisi mwe bandi bose n'ikiri kiri cyo songs public mugiye gukontribute kugira ngo mwarimo yongerwe nta contribution yigeze dusaba biriya rero yakoreye abarimo nyakubaho government mubishatse mwabikorera n'abaganga mukorana n'ikiri kiri byose muri kigaragara ko ari matter of time first of all aki cyakabina none ni kigaragara ko naho bitagenda neza haba habuze umuntu uzagasobanura police neza ayerekane kandi agaragaza n'amafaranga azava ho amafaranga bahari ho uravuga ngo abaganga bagezwe amafaranga azava he none sa barimo yavuye he ko yavuye ko nta kirombe cya petrol ikindi cyabonetse kurimo kunsubiza inyuma amafaranga azava he uko arije ariye tabwira ati amafaranga azava leta ifuza ahubwo mu butaha muri presentation ya bije cyakibaza no batajya batinya kubaza bati nyamuneka barimo ntimugire mukoraho mutababwa n'iki ntibikunda ubu ngubu noneho twe nk'abanyamakuru tujye tuvuga ko bikunda none urangiye abadepite ko bagomba kuzabaza eh bajye babwira abantu ubundi impamvu muganga atongezwe oya bajye babanza bigire nyoni nyinshi nkanje bavuga bati amafaranga mwongeje abari mu mwayakuye bati ha ubundi nyine urabizi muri yubaza ukora na compliment ukavuga kuti mwarakoze kongeza abari mu ntako mutagize ariko se aho mwayakuye he aho hari mwayakuye mu ngizo n'abaganga hari mwayakuye mufashe n'abanyamakuru sibyo mujagurura igisata kitangaza amakuru hari mwayakuye igisata cy'ubuhinzi kivugurwa ibyo nashatse no kuvuga ugiye by'umwihariko n'ibindi birahari by'isonya tubireba ariko mu bigaragara kandi none ibyo bizakunda niba mwisi bigenze neza nta namakiriza ariho wenda Putin azaba ararangije ibye wenda covid izabigenda ijya ku ruhande kurushaho kubibeza uyu munsi kaba nizera rero ko kandi reka nkubwire by'ukuri iki ni igihe cy'uko abantu bagomba gutangira gutekereza bagakomplaine bakavuga bati kumujya bisobanura leta yatangaga kuba arimo hari yako yabonye ukuntu yaranje bigakunda natwe nimo twibuke baganga ni igihe cyo kuvuga ngo minister ngabwira minister ngabije natwe genda ukoreshe genda wegere minister wa Maria urumva umubaze game yakoresheje kugira ngo ibintu byari bigoye kumvikana byumvikane nawe tugireyo bikunde kandi natwe bakabota bisiko muri make dusoza ikiganiro nuko leta kwiyukibuka n'ibindi byiciro bisigaye oya ijambo kwibuka naryanze kuva kare ikwiye kubitekerezaho kandi ku bindi byiciro nibitekerezaho kandi irashobora cyangwa nibikore kuyisaba urasabuka nayo isaba gutekereza nibikore irabishoboye urumva kuko ubu ngubu mu mvugo zidahwitse nanjye ntashaka gukoresha mu buryo bwo gupfobya ubu ngubu ugiye kureba ejo bundi rya zina bitaga abarimu bakurikije bimwe mu byambarwa ku birenge rigiye guhindukira ku baganga urumva nabite nabo bagakweto se ntabwo navuze cyangwa bagataburi wenda baganga bazabita bagasitetosikope bagataburiya bande yande bose kandi ubundi burya ari amazina banahari amwe namwe nuko abantu wenda bataba bavugisha ukuri ariko none se ntabwo uzi abanyamakuru bitabone ngo ni bande bari bajyaga bajya ku freelance aho kuba freelance ukaba freelance abanyamakuru bavizira ibyo kurya ukagira ngo se burya nuko ari cyo babaga babihisemo ese ubundi abantu bavanga abanyamakuru ngo bijuse ngo byateza ikibazo abarimu se bakuzi bagiye kuvugururwa kubera environment hari amategeko hari imigirire situation y'abantu barimo hari n'ubushake bwa politiki ubwo bushake bwa politiki nyine bujyana n'amategeko bukajyana no guhindura nyine izo policy zihari byose nibyo bibaye ariko hakaba n'intwari zo guhagarara mu byimbo byabo bashinzwe iyo ni umushumba abanyamakuru se bari bafite umuntu wabahagarara nta mushumba bafite nta minisitiri nta DG nande no bari ahantu henshi cyane David reka dusoze ikiganiro tukatubashimire abakurikiye ikiganiro uruvugiro ikiganiro cyavuga ngo leta nibuke n'abandi aho David avuga ati nibuke n'abandi siko yabonye amafaranga ihabarimo ikubye kabiri ni kubye gatatu kwa muganga kuko n'ubundi muganga arakubye gatatu mwarimu uko mwarimu ntazajya kwigisha adafite ubuzima kuko umuganga ntuzamuvura nahita nsubira kuvura muri leta we nari narayivuyemo n'ubundi kubera reka dusoze kanga ushimire kubwo umusanzu wawe wakoze cyane Meki wakoze kandi kuri ikiganiro nyine uruvugiro byumvikana ko gifite kalibure ishobora kugira byinshi gishobora kugira byinshi gihindura gifasha n'ibituba tuvuga ngo leta n'iki byose leta ni jyewe leta ni wowe ya misoro yawe n'iki byose
kandi iyo umuntu ateye imbere nk'umukozi n'igihugu gitera imbere uko utera imbere niko n'igihugu nacyo gitera imbere reka tubashimire mwe mwadukurikiye mukore subscribe mukore comment mukore like abashaka kutuvugisha cyangwa gutanga amakuru hasi hariho nimero zacu mutuvugishe muzaduhamagare aho uri hose twagusanga ubundi tuganire ku ngingo zitandukanye mu kiganiro uruvugiro na butaho.